niriwe neza muraho nizeye ko meze neza nanjye meze neza Jenis M nagarutse nanone kuri YouTube channel yanjye ikaze abantu bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda mwese ndabashuhuje umuntu wese ahari hose uri kuri video zanjye ndamusuhuje cyane uyu munsi tugiye kwiga cyangwa se tugiye kurebera hamwe ukuntu umuntu ashobora gutegura makaroni avanze n'inyama cyane ko abantu benshi uburyo bwo guteka makaroni babiteka mu buryo butandukanye ariko hari uburyo buri special budasanzwe ushobora gutekamo makaroni avanze n'inyama kandi akaryoha cyane murakoze turatangira mu kanya Igiye gutegura amakaroni avanze n'inyama ugomba kuba ufite ibi bikurikira ugomba kuba ufite amakaroni ubwoko bwa ribwo bwose ufite inyama ziseye ufite umunyu ufite salisa cyangwa se sorwatom ufite inyanya ufite onja ufite amavuta ufite igitunguru Ibi ni ibirungo, ibi ngiye kuvuga ni ibirungo ariko abari ngombwa. Gitunguru, seleri, tungurusumu, tangawizi, karoti ndetse na poivre. Hakiyongeraho akangaka. Ndabizi murakaze. Ni igishayote cyangwa se kayote. Wabivuga uko ushaka na kantu kari special umuntu ashobora kongeramo ariko utakabonye ntibyakubuza guteka karoti zacu urayifata ukayikata ngiye ngiye kuzikata muri ubu buryo ubu buryo nibwo bwiza ngiye mba nahisemo Uko ushobora gukata mu bundi buryo nabwo nta kibazo ariko ubu buryo iyo bimaze gushya niho ubona ubundi mwene ibingibi gukata karoti cyangwa se gukata ibindi bintu byanjye na salade ushyira mu byo kurya aba ari nka decoration rero iyo wabikase neza iyo biryo bimaze gushya bigaragara neza nabyo nta kibazo ni nkaho uburi gukora design nibimara gushya muraza kureba uburyo karoti iraba rwose yadekoye wirinda gukata binini ukata utuntu tumeze mbese paseri ntoya iri flat paseri ntoya isa nkaho irambuye udakase cya kindi kinini kuko zigufasha gushya neza kandi waba uri kuyirya ntikubangamire mu gukata ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo utiteme intoki ukata ufashe inzara ari zo ureba nizo ziguha icyerekezo hari abantu rero batinya gukata ngo batiteme uba ugomba kubanza intoki zose ukazishyiraho icyarimwe hanyuma ugatangira ugakata Uko iyo rumwe rusigaye inyuma urundi rukajya imbere ushobora guhita witema nk'uko nyine ndi kubikora ubanza ukagira gutya hanyuma ukajya wabona gukata kuko urabona ko zose ziri ku murongo uhita ukata bikakorohera dukurikijeho igitunguru ugikata mu buryo ubwo aribwo bwose ushaka wakoresha icyumweru gifite cyangwa se icy'umutuku byose nta kibazo hari abantu bishyizemo ngo igitunguru cy'umweru gikora salade ariko si byo wagiteka mu biryo wagikoramo salade kandi n'iki ngiki hari abantu bakiryamo salade si ngombwa ko igitunguru kimwe ari cyo wahora uteka jya uhinduranya nahisemo gukata muri ino forme kugira ngo bize kunyorohera kubivanga n'inyama igitunguru kiryana mu maso
Je Izi ni seleri nazo umuntu arazikata dutoya. Dukurikijeho tungurusumu nazo urazikata. Hari abantu bakunda kuzisekura ariko njyewe ndumva kuzikata nta kibazo. Tungurusumu zorohereza igifu mu gusya, zikagabanya inzoka mu nda ndetse n'ubundi burwayi umuntu aba afite kuko ni umuti uvura ibintu byinshi. Tuzagira umwanya uhagije wo kuvuga ku kamaro karambuye ka tungurusumu. Dukurikijeho tangawizi. Tangawizi hari abantu bazi ko ijya mu cyayi gusa ariko ahantu hose tangawizi umuntu arayiteka. Cyane cyane turi muri ibihe bya corona ni nkayo paracetamol. Rero ugomba kuyikoresha waba urwaye waba utarwaye kuko ni umuti nayo yakuvura. Iyo igeze mu biryo ntabwo isharira ahubwo yongera impumuro n'uburyo mukajya mutinya kuyiteka. Mujye muyiteka rwose nta kintu yatwara. Dukurikijeho pavuro yacu. Ugomba kubanza gukuramo ziriya mbuto. Ndayikata muri ubu buryo, hari abandi bakoresha uducece. Ariko njye mpisemo kuyikata gutya bitewe n'ibyo nifuza guteka. Ariko bitavuze ko ushaka kuyikata ubundi buryo nabyo utabikora nta kibazo wabikora. Dukurikijeho igisharote cyacu. Ushaka kugitekeraho utagihase wabishatse ariko njyewe ngiye kugihata kuko tuno tuntu sindukunda. Utu tuntu tumeze nk'amahwa tuba turiho ntabwo dukunda. Kiza nuko nagihata. Murabizi igisharote kigira umumaro munini mu byo kurya cyane nk'ibi ngibi uba ugira ngo bize koroha. Udasukamo amazi menshi byongeramo amazi cyangwa se bigatuma ibyo kurya bituka kandi kiranaryoha njye ndagikunda. Ukata paseri ntoya kandi irambuye. Uburyo nibwo nahisemo gukata uyu munsi niyo mpamvu hose ndi gukoresha ubu buryo mutaza kwibaza impamvu. Uramutse ufite imboga nkeya ushaka kuzitubura ushobora gukoresha ibishayote cyangwa se kayote byagufasha. Cyangwa udashaka guhora urya imboga zimwe ushobora kubivanga n'ibishyimbo, ushobora kubivanga mu mboga z'ibyatsi, ushobora kubivanga mu ndagara abantu bazikunda. Ni cyo kurya kitagira icyo cyangiza iyo kivanze mu bindi byo kurya. Hakurikiyeho inyanya zacu ushobora gukoresha nyinshi cyangwa nkeya ariko eshatu ziba zihagije cyane ko umuntu aba ari bushyiremo na salisa. Ngira defo rero yo kudakuraho igihu ku nyanya kuko igihu cy'inyanya kigira umumaro burya si ngombwa kuzihata. Ugomba guteka inyanya zigashya n'igihu kigashya cyangwa se ku buryo kitaza kubangama. Abantu bakuraho igihu ku nyanya ntabwo ari byiza kuko burya vitamini akenshi na kenshi ibiri ku ruhu cyane kuri ibi bintu
yaba na karoti burya iyo ukuyeho igihu kinini uba ugiye kurya umubiri wayo ntabwo uba ugiye kurya vitamini zayo. Kimwe n'abantu bakunda gukora kubanza gutogosa inyanya kugira ngo kino kibe kibiyemo burya uburyohe bwose buba busigaye muri ya mazi watogosheje inyanya zawe. Si byiza gutogosa inyanya kugira ngo ukureho igifu. Twageze mu gikoni. Uba ugomba kuba ufite isafuriya cyangwa se icyo gutekamo. Iyi ni nahisemo. Ugasukamo amazi iyo ugiye guteka amakaroni. Hari abantu bateka amakaroni, agafata amakaroni, agashyiranamo n'amazi agacanira. Amakaroni agashya nabi ugasanga arafatanye rwose nk'umuceri. Ntabwo ari ko buryo umuntu ateka amakaroni. Iyo ugiye guteka amakaroni urabanza ugateka amazi, amazi akabira, yamara kubira yabize yibiranduye ugashyiramo amakaroni. Icyo gihe bisaba iminota nk'itanu cyangwa se irindwi amakaroni akaba arahiye. Si ngombwa ko amakaroni ashya ngo afatane, amakaroni agomba gushya agatandukana, kuko iyo yahiye agafatana rwose cyangwa se uburyohe buba bwagabanyutsemo. Abantu benshi niko babizi ariko ntabwo ari bwo buryo bwiza bwiza bwo guteka amakaroni. Reka dutangire. Amazi wasukamo ayo ari yo yose nta kibazo, kubera ko iyo amakaroni amaze gushya wumvise ko ahiye amazi urayamena ugasigarana amakaroni yonyine. Tugiye gutegereza mpaka amazi abize hanyuma tugashyiramo amakaroni yacu. Murabona ko amazi yacu yabize nk'uko nabibabwiye, nibwo umuntu agiye gushyiramo amakaroni. Ushobora kuyacamo kabiri cyangwa se ukayashyiramo yose. Njye nkunda uburyo bwo kuyashyiramo yose. Hanyuma ngiye gushyiramo umunyu agace k'akayiko, ukabara byibuze iminota itanu, kuko iyo amazi yabize biba bihagije, bituma byihuta mu gushya amakaroni ahita ashya. Nyuma y'iminota ibiri uyashyizemo unyuzamo ifoke cyangwa se ikirushe kugira ngo amakaroni atandukane adafatana, ugasanga yafatanye bya bindi twanze byo gufatana. Hanyuma ukongera ugapfundikira ugategereza indi minota itatu. Murabona ko amakaroni yacu ahiye. Tugiye gufata amazi tuyamininemo. Aya mazi muri kubonamo tugiye kuyameninamo ashiremo. Iyo yangije kuyayungurura amazi ashizemo uhita uyasubiza muri ya safuriya n'ubundi wari watetsemo. Murabona ko rwose atandukanye, adafashe cyane, adafatanye bya bindi dusanzwe tuzi. Urabona ko rimwe ryonyine warifata ntagire icyo bigutwara cyangwa se menshi. Urabona ko ari amakaroni atandukanye. Tugiye guteka za nyama zacu na bya birungo byose twakase twifashisha iyi safuriya. Hanyuma icyo nababwiye ni ukuvuga ngo ubanza ugateka amakaroni ukaba yatogosheje yamaze gushya, nibwo utangira guteka inyama. Kuko inyama nizishya ndetse na bya birungo byose umuntu yamaze kubishyiramo turahita tuvangamo ya makaroni dusimbize dushyire ku ishyiga cyangwa se kuri gaze. Nyuma y'iminota itatu biba bimaze kuba ready cyangwa se biba bimonetse ku buryo umuntu yabirya. Reka dutangire duteke. Usukamo amavuta aringaniye, si ngombwa menshi.
kandi murabizi ko amavuta menshi nabwo atari meza mu mubiri. Amavuta amaze gushya ushyiramo inyama nizo umuntu abanzamo ubu bwoko ntabwo umuntu abwoze. Si ngombwa kuzoza ubiteka gutya. Komeza kugenda uhindagura uragaragura cyangwa se ugahindagura hanyuma ukapfundikira wirinda ko zishira ukomeza ureba nyine ukomeza ugenda uhindagura murabona ko hatangiye kuza irindi bara ry'umutuku ryatangiye kugenda hatangiye kuza ibara ry'umukara cyangwa se rya brown ni ukuvuga ngo urakomeza ugahindagura wamara guhindagura ukongera ugapfundikira kugira ngo zitaza gushirira iyo zimaze guhindura ibara gutya muri kubibona utangira gushyiramo bya birungo njye guhera ku bitunguru hanyuma nabyo ukagaragura cyangwa se ugahindagura ngakurikizaho karoti nabyo nkabivanga hanyuma tugeze kuri cya gice cyo gushyiramo za kayote zacu nabyo urabihindagura ukavanga ufite umwaye yo gusimbiza na wasimbiza nta kibazo kuri itape washyiramo umunyu nta kibazo si ngombwa gutegereza ko ibirungo byose bijyamo njye gushyiramo pavuro zacu na tangawizi hamwe na tungurusumu hanyuma nabyo umuntu akabihindura ubungubu ngiye gushyiramo inyanya gushyiramo na seruwatomu yacu cyangwa se pasiko hanyuma mpindagure urabona ko ibiryo byacu byatangiye gutukura biryoheye ijisho ushake wegere hafi na wumve impumuro murabona ko ibyo kurya byacu biryoheye ijisho tugiye gushyiramo sereri n'ubundi ni uguhindagura ariko uhindagura woroheje kugira ngo utabihonyora utagende bihonyora uhindagura unyujije ikimamiyo cyangwa ikirushe cyawe mu mpande
gushira mu amazi agace kakarahura make make ashoboka make si ngombwa gushira mu amazi menshi urahindagura nanone ushobora gusukamo ubonye ari make cyane ushobora kongeramo ariko icy'ingenzi usukamo amazi make Icyari gisigaye ni onja nicyo cyonyine kisigaye hanyuma nayo reka tuyishyiramo n'ibindi bintu ngo ndabizi ariko iki nicyo cyorohera abantu kukibona njyewe simba nshaka ko ibintu bibagora ibingibi ugasanga bigura amafaranga ahenze cyangwa se biboneka ahantu hahenze oya mujye mukoresha ibishoboka kurya neza su suguhenda ibintu biba byoroshye binahendutse ahuko ikiba gikenewe n'ubumenyi bwabyo niyo mpamvu nkoresheje iki kirungo nacyo urakivangamo kugira ngo kitaza kujya iruhande rumwe kubera ko buri kimwe cyose twarangije kugishyiramo nta kintu gisigaye inyuma byo gupfundikira iminota itatu yonyine biraba bihiye hanyuma twitegure kurya ibyo kurya byacu byahiye tugiye gukora icyo bita kubivanga icyo ngiye gukora ni ugufata inyama cyangwa se isosi nkayivanga n'amakaroni asindiza cyangwa se avanga si ngombwa ko inyama cyangwa isosi yose watetse uyivanga mu makaroni aho kufata wowe ibyo ukeneye ubwo ngiye gufataho ibyo nkeneye mbivange n'amakaroni ngiye gukoresha kano kanya ubwo ejo cyangwa se uramutse ubonye undi muntu ushaka kugaburira nawe wamukorera muri ubwo buryo si ngombwa ko byose uhita ubivanga ushobora gufataho ibyo uvanga bikeya si ngombwa byose hanyuma ngiye gusimbiza kugira ngo isosi yivange n'amakaroni bonye bitari gukunda neza ushobora kwifashisha rushe cyangwa se akamamiro kugeza ubwo buri kimwe amakaroni yivanze n'isosi murabona ko turangije kubivanga agisigaye ni ukurya finally ibyo kurya byacu birabonetse murabona ko biryoshye kandi bisa neza reka mbabimburire abantu muri kumira amazi rwose mwihangane niba wakunze video yanjye please please kanda like ushyireho na comment ku muntu ugezeho bwa mbere niba usuye channel yanjye bwa mbere please kanda subscribe niyo nkunga ya mbere